Abubakar Frederick na Chaka wo mu gihugu cya Afrika y'Epfo wamaze kubona inota ryariya noneho metre tubwire ukurikije movement zabo noneho aba bahungu bagiye movement zabo ukora uburyo bakora movement urazibona gute ufite harimo ikintu kitwa tu vois hein ça c'est une concentration il faut que tu connais concentration on est Kenya ok hari kintu kitwa concentration utegereza akanya gatoya ko gutsinda ni jugement ni seconde une fraction de seconde une fraction de seconde bon tu es concentré ariko hari kintu nabonye wenda kuri uyu munyakenya urabona ko arandihuta ntarekura ibi bigenda bitereba iyo wavuga ya mei ndahagarika ntabwo muri karate muri iyi type de competition ntibarwanira hasi bitandukanye n'iziya zindi za kuva muri kaje wk ahubwo urakomeza no hasi mu kaguru aragenda agakwita vuba vuba concentration tayari ni kabo oya nta kabo ni nije nibyo amukubise akantu hari akubwenge ariko rero mpamvu agomba kufera atensiyo kubera ko ashobora kumukomeretsa kandi amaze kumutwara amanota menshi
arakubita cyane nawe yero yita ufite control ugarure urushye gatsindwa okay nuko ngo agomba kugera ari aka kagabanyamo gake ugashiramo imbaraga akuntumu burangizemo okay aho ni byiza cyane deja manotanga byagaga ko agifite abiri kandi ashobora gutsinda mu segonde imwe gusa rimwe gusa amakosa afi umunyakenya ko bigaragara ko afite zero hari yamei yamushose mu basinzi zaka uko ni afrika efo ni wambaye bururu ndabona ari ufite amanota abiri hariya voilà niwe uyu nguke nguri umunyafrika efo yambaye bleu aya uno munyakenya ni wambaye itukura yambaye itukura kirebe kwavuyemo bigeze bitangaha byarangije tipe afite amakuru akomeye cyane urebe hariya buryo akoze iriya kuru